Twahawe idini, ntitwahabwa Yesu Kirisito. Noneho rero icya gatatu, kugira ngo ngende ngana ku musozo, kuko ntiwagisubiza mu masegonda nk'uko twabyifuza, ubwo tuzakomeza kubiganira n'abandi, tubiganira hirya no hino. Iyo twigira ijambo ry'Imana, iri jambo ry'Imana riraduhindura, rigatuma twanga icyaha. Aho niho nababwiye yuko inyigisho zonyine ntabwo ari zo zampinduye igihundwe, ahubwo nahinduwe n'abantu bari barahindutse Abakristo. Ngewe ntabwo ari umusaruro w'ijambo. Nubwo maze kwihana, byatumye rya jambo ryose nize rigaruka muri jyewe, ntangira kurikoresha. Ariko nahinduwe nuko ahantu nagiye kwigisha nasanze abana b'abakobwa babaho nk'uko ubuzima bw'Imana bugira gute bushaka. Nemerita na Denise nibo batumye nihana, kuko narebye imyitwarire yabo ndavuga nti: "Aba nibo bakristu."